Dore umunyoni, dore umunyoni, dore umunyoni araje, abanza afungura imiryango, ayisetse, ayisetse, ayisetse. Baragarutse. Umuntu waba uzi umuntu wambara ikote rimeze gutya? Arongera akora, aragenda, ahita akata, aragaruka, ahita no muri kamera rwose. Uyu nguyu, umuntu waba umuzi uyu muntu? Iyo ugeze ino modoka, iriya modoka wagira ngo yari iy'umurenge. Dore uyu ni umujura, uyu nguyu kabisa araje, ahise yinjira mu modoka nta gutindamo, ahise yiba, agiye kugenda n'imodoka y'umurenge, ahita yiba. Twebwe imodoka y'umurenge do ahita yigendera. Ashobora no kuzagaruka, niyo yagaruka twamubona. Namubona ahandi hantu namumenya, ahubwo uriya musekirite, uriya mu kebesesi. Dore ngo araje kuyifungura, do dore urya ayifungura, do reba. Ukuntu yinjizamo. Dore urya ayisetse. Ukuntu agenda. Aba ahita agenda, ahita akomeza. Uriya mu kebesesi yavugaga ngo dushaka. Dore n'imodoka ya leta iyi ngiyi, barayibye sha, barayibye kabisa iyi ngiyi. Twebwe twayirebye rero.